n'abishwe ariko nyuma y'uko bakizwa abantu babonanye na Yesu nta soni nibyo bavugaga bitaye agaciro uragendana n'umutubuzi noneho uyu muntu wahuye na Yesu ntabwo umuntu ahura na Yesu ngo asigare uko yari ari iyo umuntu avuze ko yahuye na Yesu akagumiza uko yari ari ababeshyi ntaba yarahuye nawe ukuri kw'Imana kuba kutari muri Yesu ni muri uru rwego rero numvise noneho kandi umutima wanjye ugenda ubagirira icyizere kuko yavuga ati yasimbazi ntabazi ariko azabamenya ariko kandi icyo nizeye nuko azabamenya neza ikindi kandi cyo kuvuga ngo bazumva se twebwe ko tugenda twumva bazumva kubera Imana nose twarumvaga bari dufite ibintu dupakiyemo kandi ntugacike intege nanjye sincitse intege ko namaze kubona ko gukora ko nagenganira n'umuntu umwe kaganira n'umuntu amaze ariko se ibintu byanjye ko narayobye babare mu gihugu nkamuramburira tukajya mu byanditswe kavuga ngo ibyo bintu uvuga ngo ariko ngo abantu babimenye bawe bayo none se ubundi ko babikora ahubwo bararambara Yesu barahagaze nose umuntu akubwiye ngo erutse kwinyarira mu isoko numva ni sawa uri umuntu muzima akubwira ngo nawe uzi inyari wakwinyarira oya none se navuga byinshi ariko biriya nabyo byamfashije kuvuga nyuma y'agakiza ko hari abandi bigisha ukundi kuvuga ngo urwanye ugiye nyine gutya ngo nta kibazo abo ngabo yari umuntu ambwiye ngewe rero witonde ntushyire muri abo uvuga ibyo ngibyo ahubwo niwe antikristo uzamuhuka niko mpita mubwira kuko ngiye bwiriza ubwo butumwa nyuma y'uko mumenye birangora kuvuga ibindi bintu nta kindi wavuga kuvuga ibindi bintu hari abaza ati se ko wahoze ubwiriza ko bakavuga ngo ndasubira inyuma ariko nagize kugabanya umuvuduko amen numva uko mbonye akanya naganiriza ubutumwa bwiza buhesha umuntu gutunga ibyiringiro bifite ubugingo cyane ko no mu ndirimbo turirimba arizo turirimba zivuga ngo ufite ibyiringiro bifite ubugingo kandi ufite umugabane mwiza urumva ko umukristo wasobanukiye urukundo rw'Imana ubwo Imana yagaragaje muri Kristo Yesu aririmba nk'uriya muririmba ngo ufite umugabane hehe mwiza Imana n'amahoro iduhana umugisha hari aho mperutse kubaza bari byinshi gusa se kuki abantu bagiye batwigisha bagaragaza ko Imana abantu barusha Imana urukundo njya mbahingera habaza ndeko umwana wawe w'isarigoma usanzwe agukubita ugukuye n'amenyo abiri ufite wagisaza we cyangwa gutewe aramusagiye niko n'utugero njya mbaha nshaka kugaragaza urukundo rw'Imana nshaka kugaragaza urwo abantu bakunda ababakomokaho uvuga ngo none se byasarigoma bigiye ku kabari bikarya musikake irindi sarigoma rirenze rikarikubita umushito mu nda ubura bugasohoka umuntu akaza akabwira muzehe ati muzehe serebura rya sarigoma ryawe rirapfuye uyu musaza yamubwira ngo icara baguha agafanta uzaniye ubutumwa bwiza cyangwa yakwanga byiteka dose yagera muzengereye ati isano bafitanye ewana yumva ikintu kimukubitiye ahantu njya numva abakuru bavuga ibintu kandi si umwe nabyumvanye kubw'isano abantu bafitanye iyo umuvandimwe wawe agiye gupfa cyangwa so hari ukuntu njya numva abantu bavuga ngo nacitse umugongo kubera isano yo mu maraso abantu bagize bate bafitanye bavuga ngo none se ko wumva uyu muntu mubi Yesu ugeze kubwira abantu se ko muzi gukorera abana banyu ibyiza muri ba nigute so mu ijuru atasabura kuba icyo mukeneye urumva umuntu umubwiye ngo cyase ari ngoma rya yapfuye yagwitana bibishye kandi ubona utagize ubwenge ngo bari umuntu nawe ufite imbabazi muri we nimwazaniyuka kumubwiye inkuru imeze nko kumwishima hehe kuko ikintu ahita yumva ahita akururira ihe niba ari umuda ahita akururira ari ku gise nabonye by'umwihariko nk'ababyeyi b'abamama ndimo ndavuga ku rukundo rw'Imana aho abantu bamwe bafite inyigisho zisa n'izigaragaza ko abantu barusha Imana iki urukundo aho bazi gukunda ababo bakaba batana kwiyumangana ababyeyi by'umwihariko mama yararize kandi yaramwirukanye umusirikare we yaranamurakariye avuga ati si ukwezi wagira ngo twazwitana mu yandi magambo no narishatse
umuntu yavuga byinshi yakibaza igihe cyo guhagarika vuga ni gahunda amen amen avuga ko kumenya ubutumwa bwiza biranezeza kandi nta nubwo muri mwenyine urabona njye sinjya mpamagara ariko ubutumwa bwiza muvuga ni imbuto mwambibyemo kandi ntiteze guhagarara kuko nyuma y'uko ngenda mbivuga ntabini yabo sinayavugiramo ariko mfata umwe tukajya tuganira nkabona ntiyumva nkakomeza hamwe nuko namwe mwagiye mukomeza ko uvuga ko umaze igihe kirekire ubivuga nyuma y'uko nawe ubimenya no kubona ubutangaje numvaga ariko mukudacika intege mvuyemo hazavamo n'abandi bazagenda baza yavugaga ko umuntu wamenye ubutumwa bwiza ntashobora kwimanganya nari mushimangiye ku kantu njyamaho urugero bavanye bavuga bati wica ntabwo cyahera ijuru ariko mu bwose sibyo n'ibyiringiro kweli ijuru hari igihe uganira n'umwezi ugasanga afite imirimo itagira ukwingana n'umudiyakoni n'umwinginzi n'umuririmbyi asura abantu kwa muganga ariko wamumaze ku kijyanye n'ibyiringiro bifite ubugingo wamumaze iyo sije tuyikorera atahatira ijuru mwana gatatira iby'imana uziko mu bintu idashobora hari ibintu ishobora ariko mu bintu idashobora kubeshya ntabwo yaravuze ngo kubw'urukundo rwayiteye gutanga umwana wacu w'ikinege kugira ngo umwizera wese numva ni wese atarimuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho uyu muntu yakiriye Yesu aba yakiriye kudapfa by'iteka imana y'amahoro niduhana umugisha irekeye aha n'abandi bavuge ko nanjye nkeneye gufashwa n'abandi gufashwa jyenyine kandi bibiliya avuga ngo kuko icyuma gityaza ikindi nako umuntu atyaza kundi n'abakeneye kugira ngo nanjye mbumve imana niduhana umugisha yitwa Vianney Hagenimana ni umuturage ucumbitse hariya ku Kinamba. Vianney Hagenimana imana igumugisha ntacyo tubwira gacana akadumva ari kumuriro amashanyarazi maze iminsi mperana nawe nishimira kumva ubutumwa bwiza twibutsa amazina ruca mu byuma Yozefu i Rusizi ucumbitse hano i Kigali Gikondo ruca mu byuma Joseph ngo azwe nuko ikinyarwanda gishobora kumugora ariko arihangana nyine abanza tubwire mu kinyarwanda ibyo ashoboye ibyo adashoboye azajya nashaka kugizwa n'ituratura avuga aho yisanzurira hanyuma baramusemura. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ashima Imana kuona siku ya leo tuko pamoja kubona umunsi wa none turi kumwe twese mwa hii jamaa muri uyu muryango na Kristo Yesu, umuryango wa Kristo. maana ni Kristo ndiye ametupatanisha, kuko ari Kristo watwunze watugize kubumwe. ile damu amaraso iliyomwagika yamenetse ikatununua, yaratuguze, imetufanya kwa kitu kimoja, yatugize kuba umuntu umwe. ndio maana siku ya leo niyo mpamvu uyu munsi wa none mimi ninajikuta niko mwa hii jamaa, nicyo cyatumye nanjye nisanze ndi muri uyu muryango. nasema asante kwa Yesu. Ashima Imana. Rero kwa majina, amazina inaitwa Marara Antoine. yitwa Marara Antoine. Niko Mnyarwanda lakini naishi Kongo. Ndi Umunyarwanda ariko ntuye Kongo. Basi wanaita Bukavu. Atuye Bukavu. Ile haiko ya maana kwa sababu ya maana ndani ya Kristo ati tunajuana. Yavuze ati cyo cyo kuba atuye hariya ntabwo ari icy'agaciro nuko tumenyana kandi dufite aho duhuriye. Niko kwa Pastor Ngarambe. Ati ndi kwa Pastor Ngarambe. Pastor Ngarambe yeye tuishi naye sana. Pastor Ngarambe twaraturanye cyane. Ndugu Gadi tunaiona. Ati na Gadi nawe ndetse turaziranye. Wakati mingi igihe kinini nilikuwa na basiki, narabumvaga na nilikuwa na shauku kandi nkumva mfite inyota ya kuweza kubaona, numva shaka kubabona, na mimi nijikute kugira ngo nanjye nisange niko ndani ya hii jamaa, ndi muri uwo muryango. Tunaona wakati mingi wanasema kwa Kolosai, akenshi usanga mu Bakolosayi aseme Epafra
Epafrodito alipokuwa akipeleka habari za wale Wakolosai wenye walimpokea Kristo, ajyanye inkuru z'abari abakolosayi bari barakiriye Kristo, waambia Paulo aza kubibwira Paulo na Bakristo wengine, n'abandi abera asema walikuwa wanasema bavuze, kwa sababu tumesikia imani yenu kuko twumvishe kwizera kwanyu na upendo wenu n'urukundo na rwanyu msimamo wenu, no gukomera cyangwa se guhagarara kwanyu. aseme tunawaombea siku zote usiku na mchana. Tubasabira uko dusenze ijoro n'amanywa. Sana mimi wakati wowote Nanjye igihe icyo ari cyo cyose ninaposikia habari zenu, iyo numvise amakuru yanyu, ninasikia nafurahi sana numva mfite ibyishimo cyane na kuwaombea no Mungu kubasengera Imana, aendelee kuwapatia ile hekima Imana ikomeze kubaho ubwenge ya kukaa ndani ya Kristo Yesu yo kuba muri Kristo Yesu na ndani ya ile neema no mlioipokea. muri ubwo buntu mwakiriye. Lakini nilipofika hapa pia Ngeze hano rero, kitu moja nimeona ikintu kimwe nabonye na kimenifurahisha kandi cyanshimishije na kimeniingia kwenye moyo, kandi kinjiye mu bitekerezo byanjye, sababu injili nimeona hapa ati ubutumwa nabonye hano au mafundisho nimeona hapa cyangwa inyigisho nabonye hano haiko injili ya watoto, ntabwo ari ubutumwa bw'abana, lakini ni injili ya watu wakubwa. ntabwo ari ubutumwa bw'impinja, ahubwo ni ubutumwa bw'abantu bakuze. Mafundisho vile vile Inyigisho ni za watu wakubwa, ni iz'abantu bakuze, haiko za watoto, ntabwo ari iz'impinja, ni za watu wazima. ni iz'abantu bakuru. Kusema watu wazima Iyo uvuze abantu bazima, ni ile wanasema mu Kifaransa, nizo bavuga mu Gifaransa, nasema les hommes fins, ni abantu bashitse buzuye, les hommes ouais, ni abantu basizwe, bapakaliwa, abantu basizwe, watu wametengenezwa, abantu batunganyijwe. hapana na dunia, Ntabwo batunganyijwe n'isi, be wanatengenezwa na Mungu. ariko batunganyijwe n'Imana Na ubwayo. watu wenye wanatengenezwa na Mungu Abo ngabo Imana yatunganyije biko tofauti na watu wanatengenezwa na dunia. baratandukanye cyane n'abantu batunganyijwe n'isi. Nisikia pastor pale anasema kama sijue kama iko na miaka ngapi anatoka mu dunia. Avuga ko Nkurunziza arangije kutubwira, agitangira atubwira ko ngo amaze imyaka 3 bavuye mu isi. Sasa banajiuliza sasa anatoka mu dunia Abandi batekereza batese avuze ko yavuye mu isi. Iyo umuntu avuze ko yavuye mu isi no kwa abataki araba yarapfuye. Sasa iko Anone ari hehe kandi alienda mbinguni. yagiye mu ijuru. Mbona tuko tunamuona? Kandi tumubona ari hano akatubwira ko yavuye mu isi. Sasa kutoka mu dunia Kuva mu isi ile ni siri. iryo ni ibanga. Watu hawaweze kuelewa. Abantu ntibashobora kumenya icyo kintu cyo kumva kuko yavuye mu isi. Mbele Yesu afande mbinguni, Mbere yuko Yesu ajya mu ijuru, alimwambia Baba, yabwiye Yesu, aba watu ninawacha mikono yako. ahubwo atabangaba mwami bashize amaboko yawe, Ubaombe. ubafashe Ule ubafashe, muovu asiwe na nafasi juu yao. umwazi ntagire ububasha hejuru Kwa yawe, sababu kuko biko hapa bari hano lakini habiko ba ariko mudunia. sabisi, Kwa sababu na mimi siko wa mudunia, kuko nanjye ntari uw'isi, nabo habiko ba mudunia. nabo ntabwo ari ab'isi. Sasa watu wenye wamempokea Yesu, Abantu bakiriye Yesu, wenye wamepata neema, abakiriye ubwo buntu, wenye wamemwamini, abamwizeye, habiko mudunia. ntabwo batuye mu isi. Hata biko hapa, Niyo bagenda mubabona, lakini habiko mu dunia. ariko ntabwo ariho Kwa batuye. sababu maisha yao Kuko ubuzima bwabo, na ubugingo jinsi bwabo, bako, n'imibereho yabo n'ukuntu batuye, na matendo yao n'ibikorwa byabo iko tofauti na biratandukanye vitu vya mudunia. n'ibintu by'ab'isi. Siwe kama unanielewa. Sinzi niba mwumva neza. Ni sharti waone ile utofauti. Ni ngombwa kuko bagomba kubona iryo tandukaniro. Ndio maana nimeona Niyo mpamvu nabonye hii ko mafundisho ya hapa izi nyigisho za na hii injili ya hapa n'ubutumwa buvugirwa hano inaomba birasaba kitu ya kukomala, gukura, kuba kitu umuntu wanaita yarakuze, kukomala. kuba umuntu yarakuze.
Kwa sababu kama mtu anakomara iyo umuntu yakuze iko tofauti na ule mwenye hakomari. atandukanye cyane n'umuntu ukiri Wanasema mtoto umwana anakunywa maziwa iyo akiri umwana bamuha amata na hajue kitu, aba ntacyaramenya kwa sababu ni wakupewa tu, kuko ari uwo guhabwa. lakini mtu mzima ariko iyo umuntu amaze kuba umuntu muzima aseme anakula chakula kigumu arya ibyo kurya bikomeye na anajua, akamenya ukamuletea chakula ya tegetege iyo umuzaniye ibiryo byoroshe anaijua, arabimenya. ukamuletea chakula kigumu iyo umuhaye ibiryo bikomeye anakiyua, navyo arabimenya. ukampatia yenye haiko chakula iyo umuhaye anaijua na haweze kuikula. kandi ntiyabimenya. Lakini sasa mwenye hakomari ariko umuntu ukampatia chakula yenye haiko chakula ukamuheza ibitari ibyo atakula, ariko kurya na ile chakula itamzuru. kandi zizamugiraho ingaruka. Ndio shida ya kuwa mtoto. iyo ngaruka zo kurya Ndio maana inaomba umwana kuba winji. kukomana muimani, niyo mpamvu bisaba kubaho gukomera mu kwizera, kukomana muimani, gukomera mu kwizera, kukomana mu haki, gukomera mu kuri, kukomana mu kweli. gukomera mu kuri. Sio kama mnakukomana mu haki, gukomera Justice. mu gukiranuka. kwa sababu tukasema kukomana muimani, iyo tuvuze gukomera mu kwizera, imani na neema gukomera kwizera n'ubuntu ni vitu vinatembea pamoja, ni ibintu bijyana Sasa hamwe. wakati unakombana mwabile, iyo wamaze gukomera muri ibyo byombi vitakusaidia kuendelea sana. bizagufasha gutera imbere cyane. Wanasema kama imani inakuja kwa kusikia. bavuga kuko kwizera kuzanwa no kumva. Waroma sura 10 mstari wa 17. Abaroma 10:10 Sema imani inakuja kwa kusikia. kwizera kuzanwa no kumva. Sasa kusikia nini? kumva iki? Kusikia neno la Kristo. ijambo rya Kristo. Maana neno la Kristo Nuvuga ngo ijambo rya Kristo ni sauti ya Mungu. ni ijwi ry'Imana. Neno la Kristo ni sauti ya Mungu. Ijambo rya Kristo ni ijwi ry'Imana. Wakati unakomara, iyo wamaze gukura unapaswa kujua sauti ya Mungu ufite ubushobozi bwo kumva ijwi ry'Imana na sauti yenye haiko ya no Mungu. kumenya ijwi ritari Kwa iry'Imana. sababu watu wenye wanakomana mu imani na munema, abantu bakuze mu kwizera n'ubuntu, ukimuletea mafundisho ingine iyo umuzaniye izindi nyigisho aweze kuzipokea, ntabwo yazaki. atajua kama hii Abanzi ko izi haiko chakula yangu, ntabwo ari ibiryo hii haiko zawe. nafasi yangu, Ibi ngibi ntabwo hii bimbwira. hakiko kitu changu, Ati ibi biryo ntabwo hiki ari hakina maana mbele ati zangu, iki ngiki nta gaciro hiki mbere yanjye, hakiweze kusaidia watu. iki ngiki ntacyo cyashobora kumfasha. Lakini sasa kama uko mchanga, ariko iyo ukiri uruhinja utavipokea urabyakira na vitakupeleka kandi na bikakujyana vitakuua. kandi byarangiza bikanakwica. Nasema imani inakuja kwa kusikia, kwizera kuzanwa no kumva. kusikia neno la Mungu, kumva ijambo ry'Imana, kusikia sauti ya Mungu. kumva ijwi ry'Imana. Ile ndio sauti ya Mungu. iyo ni ryo jwi ry'Imana. Sasa musauti ya Mungu, muri iryo jwi ry'Imana, musauti ya Mungu muri iryo jwi ry'Imana hamuna vitu ya dunia, nta bintu by'isi uzasanga, muko vitu vya mbinguni. harimo ibintu byo mu ijuru. Sauti ya Mungu hamuna dolari, ijwi ry'Imana nta madolari, sauti ya Mungu hamuna mafaranga, nta amafaranga y'abanyarwanda, nta amafaranga y'abakongomani, hamuna maero, nta mayero arimo, hamuna mashire Kenya au mashire Tanzania, mashire nta mashiringi ya Tanzania na ya Kenya na hamuna handi, mafra sefa, nta masefa hamuna dolari ya Bakanadiye, nta dolari zo muri Canada. lakini musauti ya Mungu muko uzima wa ariko bw'Imana harimo ubugingo bw'iteka. Musauti ya Mungu hamuna habari za ngome. mu jwi ry'Imana nta nkuru za Musauti ya Mungu hamuna habari za kwenda Amerika au kwenda Europe. nta jwi rihari ryo kujya muri Europe no muri Amerika. Hamuna visa kama vile unasema. nta visa ziri. Ndio maana musauti ya Mungu hamuna stati, hamuna reglement d'ordre. nta stati, nta reglement d'ordre. Wakati kitu kiko mu stati, igihe cyose na reglement d'ordre intérieur, amategeko yagenga hamuna sauti ya Mungu, muko sauti ya watu. haba harimo ijwi ry'Imana, haba harimo ijwi ahubwo ry'iki ry'abantu. Ndio ile wanakuambia watu waliozaliwa kwa mapenzi ya mtu. abo nibo bantu bavuga kuko bazawe n'ubushake
bw'umuntu pia wakazaliwa kwa mapenzi ya mwili, abo bazawe n'ubushake bw'umuntu lakini waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu ariko bazawe n'ubushake bw'Imana wanatembea na sauti ya Mungu. bajyana n'ijwi ry'Imana. Mathayo 17 nawaza mstari wake wa 5. ubutumwa bwiza bwa Matayo 5:17 17 mstari wa 5. 17 umurongo wa 5. Basema wakati Yesu alipokuwa mlimani, igihe Yesu yari ku musozi, aseme Musa gatokea na Elia gatokea. harya mbese Eliya bayishurirwaga babona Eliya babona na Mose, Lakini balipopotea, ariko bakuweho aseme sauti gakuya, ijwi rirumvikana, aseme huyu ndiye mwana wangu ninayependezwa naye. uyu ni wa mwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira. Aseme vitu vyote ibintu byose nimevitia ndani mwake, niwe nabihaye cyangwa nabishyize muri we. aseme mumukubali mumwumvire na mumusikie, kandi mumwumvire manake na mumwamine. kandi Hii mumwizere. ndio imani ya kweli ngiko na imani ya kukomaa. nguko kwizera mbese bishije. Hii ndio sauti ya Mungu. iyi ni ryo jwi ry'Imana, Sauti ya Mungu, ijwi ry'Imana, sauti ya Roho Mtakatifu ijwi ry'umwuka wera, ndio yenye kwamba uzima wa milele. nibwo harimo ubuzima bw'iteka. Ukaingia mu Yohana 6 ugiye mu butumwa bwiza bwa Yohana 6 mstari wake wa 63 na 63, Yesu akasema, Yesu aravuga aseme roho umwuka ndio inaleta uzima. ni utanga ubugingo. Aseme na maneno niko nawaambia amagambo mbabwira ni roho ni umwuka na ni uzima. kandi ni ubugingo. Aseme mwili umubiri haina nafasi. nta kibazo. Mwili haina nini? umubiri nta kibazo. Kwa watoto ya Mungu mwili haina nafasi. ku bana b'Imana umubiri nta kibazo. Aseme maneno niko nawaambia, amagambo mbabwira, Yesu avuga maneno niko nawaambia ati amagambo mbabwira iko tofauti aratandukanye na maneno bali benye balizaliwa kwa mapenzi ya mtu, atandukanye n'amagambo y'abantu bazawe ku bushake bw'umuntu, na bali benye balizaliwa kwa mapenzi ya mwili, n'abandi bazawe kubw'umubiri. inatofautiana biratandukanye kwa sababu kwabo kuko kuri bo maneno wanasema amagambo bavuga ni ya mwili, n'ay'umubiri. lakini mie niko nawaambia ariko Yesu aravuga ati ariko njyewe ayo mbabwira ni roho ni umwuka na ni uzima. kandi ni ubugingo. Mwili haina nafasi. umubiri nta tumaze. Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Inafaa kukomara mu imani, mbese biradusaba gukura cyangwa gukomera mu mwuka, mu kwizera, kukomara mu haki, gukomera mu byiringiro, mu gukiranuka, kukomara mu kweli, gukomera mu kuri. kwa sababu wakati unakutana fasi kwenye kuko injili, iyo usanze ahantu hari ubutumwa, injili ya kweli, ubutumwa bwiza, neno la kweli, ijambo ry'ukuri, kwenye kuko imani ya kweli, ahari ukwizera nyako, kwenye watu wanaishi mu haki, aho abantu babeshejweho babayeho mu gukiranuka. wakati unafika pale, iyo uhageze ukajua kama unakuya kama vile mtoto, iyo uje rero umeze nk'urwo ruhinja, ukijua kama uko mtoto, uzi yuko uri umwana, utakomara. uzakomera. Lakini ukakuya huko unajua seme uko na akili unakomara, ariko iyo uje wibwira kuko ukuze muri kandi ukomeye, utapotea. icyo gihe uzatakara rwose. Siwe kama pale mnanielewa. sinzi niba aho hantu mwahumbise. Pale kwenye kuko injili ya kweli, ahantu hari ubutumwa bw'ukuri cyangwa bwuzuye bwiza, kwenye watu wanakamilika, aho abantu buzuye, kwenye watu kwenye bashyitsi,
kwenye Roho Mtakatifu anafanya kazi. aho umwuka wera akora imirimo, Hapana kwenye watu wanafanya kazi. hataraho abantu bakora imirimo ariko Ujikuya uko najua kama na wewe uko sawa sawa nabo. ikaza nawe uje wibwira kuko nawe umeze nkabo. Sema kwa neno ile kamilika ni nini? mureke kurogoya Ukakuya na huko naona kama uko sawa sawa nabo. Noneho ukaza nawe uvuga kuko nawe umeze nkabo, Hautaenda nafasi. ntabwo uzajya, Utapotea. uzatakara rwose. Lakini ukajua kama unakuya kama vile mtoto mdogo Ariko iyo uje umeze nk'uko umwana mutoya, mwenye haujue kitu, nk'utazi ikintu, mwenye unataka ulelewe, kandi ushaka kurererwa mwenye hahandi unataka usaidiwe, kugira ngo ufashirizwe hahandi, mwenye unataka na wewe ujue, aho ushaka kumenya, mwenye unataka na wewe ukomale, aho ushaka kugira ngo ubashe gukura ugere ku kigero urugero nyarwo, utakomala. uzakura. Bwana atusaidie sana. Amen. Ukomala. Gukura. Kwa sababu hata Petro Na Petero kitu alikuwa anaombea watu, icyo yasabiraga abantu, nawaza tunaweza kupasoma. nta kibazo. Barua ya pili ya Petro, Urwandiko rwa kabiri rwa Petero, sura yake ya 3 bice 3 mstari wake wa 18. gatatu, urwandiko rwa kabiri rwa Petero 3:18. aragira ati ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza, icyubahiro kibike none n'iteka ryose, amen. Alikuwa anawaombea aseme mukomale munema, Yarabasabiraga babwira ngo mukurire mu buntu bw'Imana, aseme na kumujua no kumenya Bwana wetu, no kumenya umwami wacu, Mwokozi wetu umwami umukiza wacu Yesu Kristo. umukiza wacu Yesu Kristo. Aseme ile njoo itafanya nini? Ico nico kizatuma, Njoo itabasaidia, nico kizabafasha, kwa sababu ujikomala kumujua Mwokozi nukurira mu kumenya umukiza Yesu Kristo, umukiza wacu Yesu Kristo, utajua kazi Mungu alifanya. uzamenya imirimo Imana yakoze. Bila kukomala, bila kukomala Udakuze hautajua kazi Mungu alifanya. ntabwo wamenya umurimo Imana yakoze, Utakuwa unaangalia tu vyenye Mungu anaweza tu kukufanyizia. ahubwo ukomeza kureba gusa ibyo Imana ishobora kugukorera. Bali uangalie kwanza vyenye Mungu alifanya kwa ajili yako. Mbere aho wakarebye ibyo Imana bwa mbere yakoze hejuru Kitu yawe, Mungu alifanya kwa ajili yako. ibyo Imana yakoze bwawe, Kusudi ufike pale nini Mungu alifanya. kugira ngo ubashe kumenya icyo ngicyo Imana yakoze. Ujue kama hakuna nguvu zako, Umenye kuko nta mbaraga zawe, hakuna akili zako. nta bwenge bwawe, Haiko kwa sababu ulisema teoloji. nta kurwa uko wize amategeko, Haiko kwa sababu uko na elimu kubwa sana. atari uko ufite ubumenyi bwinshi Haiko cyane, kwa sababu uko na diplome za mingi. atari uko ufite amadiploma menshi. Hata Yesu alimwambia Petro, Na Yesu yabwiye Petero asa newe na wewe mwalimu wa sheria, nawe mwigisha amategeko, unajua sheria sana uza amategeko na uko na elimu mingi, kandi ufite ubumenyi bwinshi, lakini kusudi ujue kazi ya ufalme, kugira ngo umenye umurimo w'ubwami, inafaa vile vyote kwanza uvitoshe. amusaba ko kugira ngo ibyo byose abanza kugira ngo kubikuramo, Inafaa kwanza vyote uvitoshe, amusaba no ko ibyo byose agomba kugira ngo kwanza akabikuramo, upokee kitu jipya wakira ikintu gisha kenye kinatoka mu uzima. kiva mu bugingo. Aseme mukomale munema. Mukurire mu buntu. Unaweza pata neema, lakini kama ukomala ni neema Urashobora kubona ubuntu cyangwa ukamenya ubuntu ariko ntukomorere. Unaweza kuwa na imani, lakini kama ukomale mu imani urashobora kugira kwizera ariko ntukomere muri uko kwizera. Ndio maana leo kuna kutana watu wanachanganyisha vitu, wanakuwa wanawaza kama imani ni vitu vya kuonekana. Nico bituma abantu bakomeza kubwira abandi bakabwira ko ikintu cyo kwizera ari ikintu kigaragara. Sema mimi naamini kama siku moja nitaenda Ulaya. Akakubwira akatura kwizera avuga kuko yizera kuko ubuzima azajya i Burayi. Mimi naamini kwamba siku moja tu ndakuwa directeur wa kampuni kubwa. Ati ngemera ko azaba directeur wa kampani runaka. Mimi naamini kwamba siku moja nitakuwa mfanya biashara mmoja atakuwa anaenda shini. Akizera yuko umunsi umwe banazaba ari umucuruzi
kabuhariwe njya Bushinwa. Aseme mimi naamini kwamba siku moja nitauza ndege tu. Aheruka hano kutubwira ko ategereje indege. Bwana tusaidie sana. Ile haiko imani. Ntabwo ari ukwizera uko nguko. Ile haiko imani. Uko si ukwizera. Unajua muimani, Mukwizera, mukukomana muimani, mugukura mukwizera, una kitu kikubwa sana. hari ikintu kinini cyane. Na kile kitu kikubwa sana ndio chenye unapaswa kwanza kuangalia. Ati icyo kintu kinini nico wakagombye utakagombye kubikibanza. Ukakomana mukumujua Mwokozi Yesu Kristo. Ugakomera cyangwa se ugakura mu kumenya umwami Yesu Kristo. Ndio kitu cha lazima sana. Ni kintu cy'ingenzi. Ndio maana Petro alikuwa anasema kitu mimi nabaombea. Niko Petro yabandikiye arabwira ngo icyo mbasabira mukomare munema mu buntu na mukomare kumujua kumujua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo. Kubwo kumumenya Yesu Kristo. Amen. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Amen. Aseme Musa alipokuwa mtu mzima, Musa alipokomara muimani, aseme kwa imani. Mose amaze gukura mu kwizera. Amen. Aseme kwa imani. Kubwo kwizera. Musa alipokomara, Mose amaze gukura mu kwizera. Aseme agakuwa mtu mzima. Abo muntu manake imani inakomarisha mtu, kwizera gukuzwa umuntu, inakufanya kuwa mtu mzima, kukakugira umuntu wuzuye. Eske Musa alikuwa mtu mkubwa? Mwese Mose ntabwo yarakuze mtu kuri. Mwaile kuru wa yale ya kwa Farao alikuwa mtu mkubwa. Aburya kini kwa Farao ese ibyubahiro ntiyarafite ntabwo ari miaka haukuwa na miaka ya mu myaka se ntiyarafite imyaka. Heshima haukuwa na heshima. Aicyubahiro se ntiyaragifite. Lakini vile vyote havikumlewa fasi. Ariko izo byose aseme lakini alipokuwa mtu mzima, ariko amaze kuba umuntu, aseme alipokomara muimani, amaze gukura mu kwizera, aseme akakatara yanga kuitwa mtoto umwana wa binti Farao, umukobwa wa Farao. Sasa ukakomana muimani kuko vitu vingine unapasha kukatara. Iyo wamaze gukura mu kwizera hari ibintu byinshi uzugira uzusohora uzawanga. Ukakomana muimani kuko vitu unapasha kufukuza. Iyo wakuze mu kwizera hari ibintu bose uzusohora ukabisohora bikasohoka bikakuvamo. Ile mnasema ni kamere, ukakomana muimani kamere inapotea. Iyo wakuze mu kwizera nico kintu abantu bavuga kino cha kamere ebana kibaho rwose nda, kwa sababu ni kizaliki, kuko nibwo twavukiye, niwo muntu wacu ni kizaliki. Uwo ni umuntu wacu niwo twavukiye tangu Adamu, kuva muri Adamu ni kizaliki, niho twagikora. Lakini wanasema ukisha kuwa tuna imani, ariko iyo bagize kwizera, aseme yenye kukomana gushitse gukuze, aseme ile kitu inatoka kamere irapfa. Sasa kuko vitu vya mingi watu hawafukuze kwa sababu hawakomale muimani. Hari ibintu byinshi abantu bataza basohora kuko batakomeye mu kwizera. Kama ukomale muimani utasema ya kwamba unaamini lakini unabakia ule. Donc iyo ikigaragaza yuko utakomeye mu kwizera bizaba ngombwa ko ukora ibintu bimwe na bimwe. Ico gihe iyo ukoze ibyo bintu ukomeje ugenda muri ntabwo barakomeye muri kwa kwizera. Kitu kitakuonyesha kama umekomana muimani, ikintu kizakwereka kuko wakomeye mu kwizera ni wakati banakuona vile vyote ulishabifukuza. Nukubona ubana nizo ngizo ariko ntangaruka bikikugiraho. Barabisohoye. Saba banakuona unakuwa kiumbe gipya. Bakakubona neza barabaye challenge gishi. Aseme umeumbwa kwa hali ya haki, doko bakakuona bararemwe mu shusho y'ukuri. Umeumbwa kwa hali ya utakatifu, mu shusho yo kwezwa ya katika kweli. Kandi ukezwa. Aseme ndio mtu huyu mwenye anafanana na Mungu. Uyu ni muntu mbese w'Imana ishaka cyangwa se mutusanyima. Huyu ndio wanaita kanisa. Uyu ndio bita itore. Huyu ndio wanasema amejengwa juu ya jiwe. Uwo ni wo wubatswe hejuru yibuye. Naye amekuwa jiwe lenye kutengenezwa. Nawe yabaye ibuye yatunganijwe. Imejengwa juu ya ile jiwe kubwa. Yubatswe kuri rwafatiro kuri ryabuye rinini.
Huyu ndio wanajua kama aseme Yesu alimwangukia akamponda ponda akamusiaga Uyu niwo wawundi bavuga kuko yagwiriwe na ryabuye rirangize riramusya. Basa lakini wengine wanalianguka yuru wanavunjika vunjika. Abandi barigwa hejuru barangiza akaba aribo bakavunagurika. Lakini kama unavunagurika unaenda kwa hospitali banakuongeza unarudia vile. Lakini sasa kama wanakuponda unakuwa pusie. Ariko iyo ryakugwiriye ryo riragusya kabisa. Ngiyo walisita yeo. Unavunagurika wajya kwa muganga. Ariko iyo ryakuguye riragusya ugahinduka ivu. Unakuwa pusie, ugahinduka ivu. Kama unakuwa pusie wanaweza kukurudisha mwa ile hali yenye ulikuwa. Wabaye ifu bakongera kukugarura muri kwa. Uweze rudia kule. Ntabwo wasubirana. Au biwezekane Bishoboka. Aseme Musa akakatara. Mose yanga. Akakatara. Aranga. Akakatara kuwa mtumwa. Yanga kuimba. Akakatara kuitwa mwazile hali zenye walikuwa wanamuita. Ayanga kwitwa n'izubahiro yari afite hari. Aseme akaona ni afadhali Abona kuko bikwiriye ateswe pamoja na watoto ya Mungu. Arenganwe hamwe n'ubwoko bwiwe. Bali pa kujifurahisha mu vitu vya dunia kwa muda kidogo. Aho kunezererwa biriya bintu by'ibwami. Sasa mtu mwenye anakomara mu imani, umuntu wakoze mu kwizera, kila kitu chote kenye kinaweza kukuia, ikintu cyose gishobora kukuia, hata ikuwe shida, niyo zaba hata ikuwe matatizo, niyo zaba ingora, haiweze kukutosha pale, ntabwo yagukura aho ngaho, kwa sababu kubera kuko kitu huku nakusudia, hari intego, hari kule mbele kuko kitu huku nakusudia, hari imbere hari intego ushaka kugeraho. Aseme akaona mateso Kristo alipata, yabonye urupfu Kristo cyangwa se imibabaro ya Kristo. Njia Kristo alipitia kusudi aniokoe na kuokoe. Inzira Kristo yanyuzemo kugira ngo agucungure nanjye acungure. Aseme akaona kama ni hazina kubwa, abona tajiri mkubwa utagira kagero. Aseme kuliko hazina zote za Misri, utunzi bwose bwo mu Giputa. Juu Misri ndio ilikuwa nchi moja yenye iko tajiri sana katika ulimwengu mzima. Icyo gihe muri yo periode Egiputa cyangwa se Misiri nicyo cyari igihugu cyari gikungahaye ku isi. Sasa akaona, arareba ile mateso, areba kubabara na ile utajiri, na bwa butunzi bwo, akaona aache ile utajiri, yahitamo kure kubwo, aache zile heshima, areke byazubahiro, aache kila kitu kenye alikuwa nacho, asige ikindi cyaricyo cyose, afadhali aende kuteswa, ahubwo ahitemo kubabarana. Aseme kwa sababu aliona kitu kule mbele, kuko yabonye ikintu hari imbere kya lazima sana, cy'agaciro cyane. Aseme kwa sababu macho yake ilikuwa fixe, kuko amaso ye yaratumbiraga akareba ikiyo ntego kule kwenye Mwokozi iko, aho ngaho mukizaji. Hapana kuangalia dunia, nta kureba isi. Ndugu yangu anasema dunia, isi baravuga ngo isi na vyote vyenye viko hapo nibiri ngo byose. Aseme ni tamaa ya mwili, ni irari ry'umubiri, tamaa ya macho, irari ry'umubiri. Aseme vile vyote havitokane na Mungu. Ibyo byose ntabwo bisiwe. Aseme lakini mwenye anafanya mapenzi ya Mungu, wakukora ubushake bw'Imana, aseme atadumu milele, azaba hiteka cyose. Aseme nujikuwa rafiki wa dunia, nimuba inshuti sisi, utakuwa adui wa Mungu. uzaba umwanzi. Nujikuwa adui wa dunia, nubu umwanzi w'isi, utakuwa rafiki wa Mungu. uzaba inshuti y'Imana. Ni vitu viwili, ni ibintu bibiri. Lakini leo watu mwiko wanajifanya akuwe rafiki wa dunia, abantu icyo bashaka na akuwe rafiki wa Mungu. Akashaka ngo abe inshuti y'isi kandi abe, anataka abebe vya dunia, anataka gutwara iby'isi, abebe na vya kwa Mungu, atware n'iby'Imana. Hapana, ntabwo ari byo. Hauweze ikara mu kibanda cya Musa, ntabwo baba bisharagati cyo kwa Musa, uwe mu kibanda cya Elia, ngongere kandi ube muri yahemba rya Elia, uwe mu kibanda cya Yesu, ngongere kandi ube no muri yahemba rya Yesu. Bitawezekana, ntibishoboka. Wenye bitawezekana ni hadi uache ya Elia, wasigiza Elia, uache ya Musa, ureke n'iza Mose, uende mu ya Yesu. uje mu ya Yesu. Amategeko n'ubuhanuzi bakubirana. Sasa leo shida yenye iko, ariko ibyago bihari mu munsi wa none, watu wanatembea mu sheria, abantu bagenda mu mategeko, watu wanatembea mu unabii, abandi bakaja mu buhanuzi, na wanataka batembee mu neno, ndetse bagashaka no kugenda mu buntu. Mwijambo. Bitawezekana, Ntabwo byahura.
Bwana atusaidie sana. Mtu mwenye anakomana mwabile vyote, iyo umuntu yamaze gukomera muri ibyo byose, ndio wanasikwambia ya kwamba huyu ndio mtu kamili. uyu niwo muntu Amejengwa juu ya msingi, yubatswe ku rutare, amejengwa juu ya jiwe, yubatswe ku ibuye, amekuwa kanisa. yabaye itorero. Juu leo watu hawaelewaga maana ya kanisa. Abo bantu bari basobanukirwa n'itorero. Kanisa Itorero, aseme Mungu ameweka kanisa juu ya nini? Imana yashize ibuye hejuru y'iki. Nawaza ni Efeso sura 2 mstari wa 20 nasema. Ari Efeso ati ibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira aho ni mstari wa 20 kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo Yesu Anasema kwa njia ya kanisa. 3:9. 3:9. nagira ngo njijure bose bamenye uburyo iby'ubwiru bikwiye kugenda aribwo bwahishwe n'Imana yaremye byose uhereye na kera kose, kugira ngo muri iki gihe abatwari n'abafite ubushobozi bwo mu ijuru mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Aseme kwa njia ya kanisa. Kanisa imekuwa kugira ngo muri iki gihe abatware n'abafite ubushobozi bwo mu ijuru mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi nk'uko yabigambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu. Bajulishwe. Ila sasa kwa njia ya kanisa hekima yote ya Mungu ipate kujulikana kwa watawala na wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Amen. Bwana tusaidie sana. Kwa watawala, kwa wenye mamlaka, kwa wale wenye cheo, kugira ngo kwa wale watu ba juu, abatware abafite ubushobozi aseme kusudi hekima ya Mungu ijulikane, bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana. ndio maana ameweka kanisa. Niyo mpamvu Imana yashize Kanisa itorero. Kama Mungu amekufanya kuwa kanisa, Imana yakugize ku itorero, maana amekufanya kusudi hekima ya Mungu, kugira ngo yashatse kukugira ubwenge bwayo, ukubwa wa Mungu. Niba uri itorero uko Imana yashatse kumenyekanisha ubwenge bwayo kusudi bale batawala kugira ngo bari abatware bajue ukubwa wa Mungu, bamenye gukomera kw'Imana, uwezo wa Mungu, imbaraga z'Imana, mamlaka ya Mungu, ubutware bw'Imana, bajue kama Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyote. bamenye ko Imana ariyo nkuru kuruta ibintu byose. Acha kunipitia wewe na kukupitia wewe, binyuze muri wowe, binyuze muri njyewe. ndio kanisa. Iryo ni ryo torero. Sasa leo kuna kutana abantu wanaonyesha kanisa ni ile kanisa ni. Ariko ugasanga none bavuga kanisa ni. Na Yesu amesema ya kwamba juu ya Petro juu ya jiwe hili nitajenga kanisa. Yesu niko yavuga kuri Petro saba kuri ibuye niho nzubaka itorero. Aseme na misingi ya kuzimu, kandi imbaraga zikuzimu, milango ya kuzimu, imiryango y'ikuzimu, aseme haitaiwezi. Yesu kuna milango ya kuzimu. Ese muziki imiryango y'ikuzimu, milango ya kuzimu haitaliwezi. imiryango y'ikuzimu ntizashobora. Amarembo y'ikuzimu ntazashobora. Maana adui wa kanisa ni dini. Umwanzi w'itorero ntabwo adui wa kanisa ni dini. Hii ndio milango ya kuzimu. Dini ndio milango ya kuzimu. Idini rwose ni imiryango y'ikuzimu. Dini ndio mlango ya kupeleka watu kuzimu.
Sasa na dini ndio inapaswa imiryango ijyana abantu ikuzimu. sasa na dini ndio inapaswa kuwa adui wa kanisa. Kandi iryo dini rero ni naryo riba umwanzi. Ndio inapaswa kupiganisha kanisa. Niryo rirwanya itorero. Kusudi kanisa isiendelee Kubera itorero ridakomeza gutera imbere. nabo baingie mwa ile njia ya milango ya kuzimu. Noneho ryarangiza rigaca muri izo nzira z'imiryango y'ikuzimu. Basi batu be balikuwa banapiga Yesu vita ni bana. Bara abanyamadini. Mbese ni bande bavangije Yesu? Bara abanyamadini. Pagani hawakuwa wanapiga Yesu. Abakatoliki bose nta kibazo bafite. Kwanza Biblia inasema ya kwamba Herode alikuwa anatafuta kujua Yesu na kumjua. Alitafuta jinsi ya kumjua hakumjua. Herode yashatse Lakini watu walibanisha Yesu mbele za Herode. Watu ya dini. Abantu bajyanye Bari Yesu kwa Herode. Abanyedini. Les grands prêtres, Abatamzi. les sacrificateurs, les principaux sacrificateurs, les anciens, Abakuru ndio wenye walifikisha Yesu mbele za Herode. abo nibo bajyanye Yesu imbere ya Herode. Ni dini. Sasa mnasikia milango ya kuzimu, nyinyi mnakuwa mnawaza ni basi kuzimu iko. Unaweza kuzimu unaweza ione. Kuzimu ni ile njia yenye iko inatosha watu inatosha watu muimani na munema, inawapeleka mu vitu vingine. Atiko kuzimu ni ile milango ya kuzimu. Mu buntu twarangiza kukabajyana mu bindi bintu bitajyanye ndio ile milango pana Yesu alikuwa anasema. Iyo niyo yavuze ngo ya marembo magari. Sasa bale benye banapita mwa ile njia nyembamba, abanyura muri yanzira ifunganye ndio banaenda mu njia ya uzima wa milele. Nibo bajya mu bugingo bw'iteka. Lakini nasema bale benye banaenda mwa ile njia pana, ariko banyura muri ile yanzira ngari ndio banaenda mu njia ya upotevu. Nibo bajya mu nzira yo kuyoba. Dana kuyoba. Mpagani hawezi kukubeba mwa ile njia. Mpagani ndio kujana muri yose. Ndio maana Yesu alikuwa anasema mjirine na chachu ya Mafarisayo. Kandi ati mwirinde imisemburo y'Abafarisayo. Ya Masadukayo. Niko yakundaga kubabwira n'Abasadukayo. Yabandishi n'abanditsi. N'Abaherodi. N'Abaherodi. Kwa sababu mafundisho yao ilikuwa ni ya kuua. Uko inyigisho zabo zari zo kwica. Mafundisho yao ilikuwa ni ya kupoteza. Inyigisho zabo zari zo abantu bazima. Aseme banaikara ku kiti ya Musa kuko bicaye ku ntebe ya Mose. Lakini byenye biko banafanya ariko ivyo bakora ni vya kupoteza abantu. Nivyo kuzimiza abantu. Bwana atusaidie sana. Kuna nafasi mimi napendaga mu Biblia. Ati arahantu mu Biblia handa kunda cyane. Na kwa kweli kama mtu anaikamata vile. Iyo umuntu abigize kama mtu anafikia kwa ile kiwango, iyo umuntu ageze kuri urwo rugero yenye Paulo alikuwa anawaambia wa Thessalonika, aho Paulo yabwiraga abantu Thessalonika aseme injili yetu avuga ati ubutumwa bwacu haikuya kwa maneno tu, ntabwo yaje kuvuga amagambo. Injili yetu haikuya kwa maneno tu, ntabwo ari amagambo gusa y'abantu. Injili ya maneno tu ntabwo ari amagambo y'abantu, haiwezi saidia abantu, ntabwo ushobora haiwezi kuokoa abantu, amagambo ntashobora gukiza abantu, haiwezi kukujulisha neema ya Mungu, ntashobora kukwereka ubuntu bw'Imana, haiwezi kukujulisha ile upendo Mungu alifanya, ntibishobora kukugaragariza urukundo Imana yadukunze. Injili ya maneno, ubutumwa bw'amagambo inatafuta njoo faida, ishaka inyungu. Aseme lakini injili yetu ariko ubutumwa ilikuya na uwezo mingi sana, bwari bufite imbaraga nyinshi cyane na mamlaka mingi sana n'ubushobozi bwinshi cyane. Aseme katika Roho Mtakatifu, mu Mwuka Wera. Aseme ninashukuru, ndashima kwa sababu hata mu magumu no mu byago muliipokea. Aseme na kisha kuipokea mumaze kuzakira na mukaipeleka, murabujyana mugakuwa kielelezo, muba ikitegererezo ku batu ya Makedonia na Akaya, ku bantu b'i Makedonia na Akaya. Aseme wakati tulipofika tuhageze hatukuweza tena kuwa na kitu cha kusema, kwa sababu tulikuta vyote vyenye tungalisema kuko izo twagombaga kubabwira tayari mumebifanya, bari barabishojeje, bari barabibahaye. Aseme tumeona tubona gusanga mbere umurongo wa 5 Abatesalonike babiri igice cya mbere umurongo ku murongo wa 5 tugeze ku wa 9.
nagira ngo ko ubutumwa twahawe butabagezeho ari amagambo gusa, ahubwo bwabagezeho bufite imbaraga n'umwuka wera no kubemeza mudashidikanya. Namwe ubwanyu muzi uko twameraga muri mwe ubwanyu, namwe niko mwadukurikije mukurikiza n'umwami wacu, mumaze kwakira ijambo ry'Imana mu makuba menshi, mufite ibyishimo by'umwuka wera. Nicyo cyatumye muba icyitegererezo cy'agakiza cy'abizera bose bari i Makedoniya no muri Akaya, kuko muri mwe ariho havuye ubwaku bw'ijambo ry'umwami wacu. Icyakora ntibwageze i Makedoniya no muri Akaya honyine, ahubwo hose kwizera kwanyu mwizera Imana kwaramamaye. Nicyo gituma tutaruha tugira icyo tubwira abantu, kuko ubwabo bajya bavuga uburyo twabasuye nuko mwahindukiriye Imana, mwimuye ibigirwamana ngo mubone ko mukorera Imana nyakuri kandi ihoraho. Kwa sababu ujumbe wetu wa Injili haukuja kwenu kwa maneno matupu, bali ulidhihirishwa katika nguvu na katika Roho Mtakatifu, tena ukiwa na uthibitisho kamili, kama vile ninyi wenyewe mnavyojua jinsi tulivyoenenda katikati yenu kwa ajili yenu, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana. Ingawa mlipata mateso mengi, mlipokea lile neno kwa furaha katika Roho Mtakatifu. Hivyo ninyi mkawa kielelezo kwa waumini wote katika Makedonia na Akaya. Kwa maana kutoka kwenu neno la Bwana limesikika, si katika Makedonia na Akaya tu, bali pia imani yenu katika Mungu imejulikana kila mahali, kiasi kwamba hatuna haja ya kusema lolote kwa habari yake. Kwa maana watu wa maeneo hayo wenyewe wanaeleza jinsi mlivyotupokea na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli, na ili kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye Mungu alimfufua kutoka wafu, yaani Yesu, yeye aliyetuokoa kutoka ghadhabu inayokuja. Amina. Njoo kazi ya Injili. Eske mnasikia hapa? Huyu mlimo kutumwa polisi. Njoo kazi ya nini? Njoo kazi ya Injili. Huyu mlimo kutumwa polisi. Watu batoke musanamu. Abantu bakava mu bigirwamana. Watu batoke musanamu. Abantu bakava mu bigirwamana. Sanamu baziache, Basige ibigirwamana, bamugeukie Mungu, bahindukirire Imana. wapekee wa kweli, Imana yonyine y'ukuri aliye hai. iriho. Njoo uzima wa milele. Ubwo nibwo bugingo bw'iteka. Ukaenda mu Yohana 17 mstari wa 3, Yohana 17:3, Yesu anasema ya kwamba Yesu aravuga ngo na uzima wa milele ni huyu, ubu nibwo bugingo buhoraho. bakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, Ko akumenya ko ari wowe Imana y'ukuri, na Yesu Kristo uliyemtuma. uwo watumye Yesu Kristo. Njoo Injili hii. Ubwo nibwo butumwa. Bwana atusaidie sana. Amen, amen. Lakini sasa hii yote kitu mwatu pia inaomba. Cyose ikintu kimwe gisaba, Nilisikia wanasema hapa juu ya kusanyiko. twavuga hejuru y'umutera. Inafaa kusanyiko kwanza ikuwe ndani mwako. Ijambo rya mbere ko buza guterana. Inafaa kwanza kusanyiko ikuwe ndani ya mtu. Buzaza guterana kugomba kubanza kukakubamwo wowe ubwawe. Roho yako, umutima wawe, roho yako, ubugingo bwawe, nafsi yako, ubugingo, mwili yako, umubiri wawe vikusanyike. bikaba biri hamwe, Ipatane. z'ubumwe wese. Ndio takuwa mkusanyiko. Bijye mu ubwo bumwe, bijye Kama vile havipatana, niba ibyo bintu bitaraterana, kama roho yako iko yake ngambo, niba umutima wawe umuka, nafsi yako iko yake ngambo, ubugingo ukaba mwili wako iko yako ngambo, umubiri ukaba ukwawo, unaweza kuwa huu mkusanyiko mwaba muno lakini haukusanyiki. kandi ugaterana utagaterana. Mungu atubariki. Amen. Igice cya gatandatu
itangazo avuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami Abefeso gatandatu umurongo wa 10 Abefeso igice cya 6 umurongo wa 10 avuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi mukomerere mu mwami mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi ujya kuri 14 muhagarare mushikana ukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka icuma ry'ingi ritubusa mukwesa inkweto arizo mutima mwiza amahoro kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera niba ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose afite aho ndangiriza mwakira agakiza k'ingofero mwakire n'inkota y'umwuka ariryo jambo ry'Imana. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hapo ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kuzipinga hila za ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili mweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, ninyi mkiisha kufanya yote simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chapeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Amen. Ubutumwa Pawulo wabwanditse yandika itorero ry'Efeso. Iri rwandiko yarwanditse ari muri gereza. Bamaze kumufunga, iwe ntavuga ko afunzwe n'Abaroma, ahubwo akavuga uwamugize imbohe. Ntavuge kuko ingoyi z'Abaroma arizo zimugose. Niwe handi yavuze ngo abantu barashobora kuba mu kabamo. Abantu bo mu mwuka n'abantu bo mu mubiri n'abantu babiri bahabanye. Bareba uburyo bubiri butandukanye. Ibyo bamwe babona si byo abandi babona. Bamwe babona iby'umwuka, abandi bakabona ibifatika. Bamwe babona iby'ubugingo bw'iteka ryose, abandi bakabona ubugingo iby'ubugingo turimo. Yagiye yandika kiriya gice cya mbere yavuze imbaraga cyangwa se imigisha ibonerwa muri Kristo Yesu. Yesu ashimwe. Amen. Aragenda ngo agere mu gice cya kabiri. Donc avuga hejuru yo gukizwa n'ubuntu. Akavuga ngo twakijijwe n'ubuntu ubwo kwizera. Yesu ashimwe. Amen. Aragenda ngo agere ku gice cya kane, avuga hejuru y'ubwiru bw'agakiza. Arabuvuga abuvimuza. Noneho ngo arangize, aragenda ajya ku gice cya kane, avuga ubumwe bwo kwizera. Cya kintu uriya mugabo yavuze, avuga ati mumaze igihe muvuga, mukavuga kuvuka, ariko ubuzima bwo kubaho bw'aho bantu bavutse uburyo babaho sinabyo. Yabaye nk'umuntu, yabaye nk'umusenyi. Mu by'ukuri unabitekereje ukabitekereza, umuntu wabaye hano agakomeza kumva buriya buzima bwo kuvuga yatamara.
akumva nta kindi kintu akumva nta kindi kintu gihari akumva ko kuvuka biba bihagije niba umuntu yagutse niba wanabyaye ese kubyara umwana warangiza kumubyara amaze kuvuka wumva ari nta kindi wa mwana ntakenewe kureba wa mwana akeneye kugaburirwa yarangiza akagira gute agakura noneho ahangaha muri iteka yagaragaje akabwira ngo mugende uko mukwiriye ibyo mwahamagariwe mugende uko bikwiriye noneho uwavutse wakiriye kiriya kintu cyo kuvuka gusa uwakiriye icyo kintu cyo kuvuka gusa atarakiriye iki ngiki kintu cyo kuvuga ngo mugende uko bikwiriye icyo mwahamagariwe yakumva ko kuvuka bihagije ariko nanone hari ikindi iyo twamaze kuvuka muri icyo kintu tukavuka tugapfa twamara gupfa noneho mu kuvuka hakazuka undi muntu mushasha uwo nawe hari ubuzima bugize akavuga ngo mwicisha bugufi sibyo wowe ufite ubuhaneza buriye ese ashimwe akavuga ngo mufite iki kandi ngo mufite amahoro ibyo byose ubitanga ni wa wundi wagize gute uwababyaye iyo mico yo mwamaze kuvuka iyo mico murayigira noneho yarangiza kwindi cya gatanu akavuga ngo muri no mu rukundo iyo ni imico y'abana b'Imana bavutse ni imico y'abana b'Imana bavutse iyo mico igomba kubaranga ubwo buzima bwo kuvuka bwo kubyarwa n'uwo nguwo necessary tugomba kuva muri ya mico ya kera yo kwitwara uko twitwaraga muri wa muntu wa kera noneho tukimuka tukajya mu yindi mico yindi tukagira indi mico turanga mu kuvuga ngo busha noneho ngo arangize yagiye muri cya gice cya gatanu agenda avuga iby'abagaragu n'abaja n'ukuntu bagomba kubana ariko yabivugaga abibwira abantu bagize gute bavutse bari mu muryango umwe akavuga imyitwarire y'abagaragu akavuga imyitwarire y'abahebu akavuga imyitwarire y'abana mu rugo ibyo nabyo ni ngombwa ibyo ni ibintu abantu bagomba nkuko muzamaze kutubwira abantu bakabona ubugingo bwa Kristo yeye muri twe kuko nyuma y'umuzuko itorero rigomba kugaragaza rikagaragaza gukiranuka kwa Kristo kuko ubuzima bw'Imana ugomba kugaragarira mu itorero aravuze ngo bigomba bwa mbere kugira gute muri wowe bukagaragara muri wowe bwarangiza bukagaragara muri iyi nyo yacu twese haleluya haleluya arandika no mu gice cya gatandatu arambwira ngo ibisigaye none icyo gihe bamaze kumukingira abantu bashatse gucika intege bacahaga batabwiza rwose uyu mugabo ibyo yatubwirizaga Imana itabasha no kuba yamukiza muri iki ngiki noneho agenda ababwiga abandikira babwira intwaro bazikubaza haleluya haleluya amen mwarangize maze kubigarura abizana muri arome y'abanani y'abaroma abahera ku bintu bifatika by'abaroma bitwazaga iyo bajyaga ku rugamba abarizo arababwira hari ikintu bagiraga bakingiraga igituza cyabo hari ibintu muzarebe n'abakinnyi iyo agiye gutera umupira agira ibintu aravuga ngo mutware inkweto mufunge inkweto n'ibindi byo gukingira kuko iburyo umusirikare iyo amaguru bayavunnye umusirikare wabura ntabwo yahagarara rwose ntabwo yaba agihagaze agenda abishyira akavuga ngo iki ngiki noneho kino cya nyuma cyo kuvuga yagiye abaheza ekipema kandi uwo ni umuntu umwe uwo ni Kristo yashakaga kubabwira ubutumwa bwiza yababwiraga ukuri gukiranuka nta wundi ni wa wundi umwe uwo mu mutware
mukenyeri mwifureme mu gituza satani nta handi azarasa mu bitekerezo byacu, ariko niba twambaye Kristo k'ingofero tukamwambara k'ingofero, ntabwo nyuma y'umuzuko, nyuma amaze kuzuka, ntabwo bajya abantu b'Emawusi bari bacitse intege, yari yarashe mu bwoko, kwizera kuratakana, ntabwo bari bazi ibyanditswe, kuko nyuma y'iminsi 3 azongera akazuka kandi akagira bacika intege. Noneho ngo abaserukira nabo badatese yumva bagenda bitosa n'abantu bacitse intege, babatese ibyo bike mu kuganira utari kubona ubushito utazi ibintu byabaye mata urati wa wundi yuko yarapfuye none bahabishe ngo ko bira bintu bisa n'ibintu bigiye noneho ngo abahera kutamenya ibyanditswe ijambo ry'Imana aravuga ngo yarahaye mutanga gufata umwanya munini kugenda avuga kimwe kimwe, ariko nanone arababwira ngo mutware icyo kintu ijambo inkota y'ijambo ry'Imana, yarahaye ibintu byo kwikingira, ariko abaheza n'ikindi kintu bagomba kugabisha ngo arangije ngo abahera mu isezerano kuri Mose, abasubiza mu masezerano, arabazana ababwira amakuru, arabazana ababwira kuzuka, ababwira hejuru yuko azapfa ku munsi wa 3 akagira gute, abantu bagira gute, barakanguka bumva ko imitima yabo igize gute ikireye. Ntabwo bari bafite ibyanditswe, ntabwo bari babyiringiye, ntabwo